uyu munsi wa none duhagaranye kuri izi kamera zitandukanye icyifuzo cy'urukiko umwanzuro w'urukiko wowe wamuregaga ushaka icyo ugamije iki naramureze none nafungurwa n'ubundi azanyishyure sibaduhaye ukwezi uko kwezi nta kibazo na kimwe nshaka kwiteza ahubwo yakunze uwo Juna amaze kumubona Gasabo ni hano Kibagabaga twaje mu isomwa ry'urubanza rwa Harerimana Joseph akunda kwita Yongwe mugiye kumenya bigenze bite rero cyangwa se nyuma yabyo ni iki cyabaye ahanga turi kumwe na Pastor Claude imbere y'urukiko ndetse na Fraterne Fraterne yitwa Bugingo Fraterne uri muri bareze Apotre Yongwe nawe kubera amafaranga 750 bye avuga ko yamuriye Pastor Claude ukomereze meze neza oya ndishimye ranezerewe ibyo na amahoro none se ntanezerewe oya haleluya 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 I receive miracle I receive miracle Imana ifite pièce baza wumve Bibiliya iravuga ngo icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye abo yabahaye ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana no kuvuga ngo ni miracles ni bitangaze baye byo Apotre Yongwe ageze gute arareka ubungubu today is a miracle banzu di inkuru yose no tukinjira mu rukiko yabimeze bite byagenze ute hanyuma nkubaza uti nyuma na Fraterne tuyatumubaza iyi nkuru rero nakasongo yiho zamuntu umuzinga aho ngaho vibe ariko mwite the vibe murayiteguye muri iyi minsi the vibe ratsimira the vibe ratsimira nagufasha microphone ufate neza kubera yuko rero mwabana mwibi bintu babwa tugufashe phone se hanyuma rero piyunika uko byagenze tariki 19 z'ukwa gatatu 2024 nibwo Yongwe asomewe urubanza aregwamo yarezwe mu bushinjacyaha urukiko rw'ibanze rwa Gasabo rumaze gusuzuma imiburanishirize hagati y'ubushinjacyaha na Harerimana Joseph alias Yongwe imodoka iceho twafunze inzira ahantu ro namwe ahantu ntago hemewe rwose buke hatagira ibyangirika hatagira ibyangirika we abantu mugenda mukanagira rero insinga z'amashanyarazi zirabatwika abantu bagende gake turitaye twakomeza aha sura basaza we bakwita nde umwita de cyiza ufite aya essence agimageragere umuntu wese udafite aya essence agimageragere wese ntiyongere gutera kamera hano siko bimeze ntabwo byemewe kubera yuko twe dufite ibyishimo kandi ibyishimo tugomba kubigaragaza hanyuma amaki ntabwo ari amaturo tugiye kuzana Apotre Yongwe we ubwo butiku bwanyu n'ubudogeze amaturo arembewe hanyuma tariki 19 z'ukwa gatatu 2024 nibwo Yongwe asomewe urubanza aregwamo n'ubushinjacyaha ku rwego rw'urukiko rw'ibanze rwa Gasabo urukiko rw'ibanze rwa Gasabo rwakiriye ikirego ruregamo Harerimana Joseph alias Yongwe aho bwamureze kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya cyangwa se ibyo bita mu gifaransa escroquerie ku isaha ya saa 10:27 n'iminota 27 nibwo umucamanza n'umwanditsi binjiye mu cyumba cy'iburanisha hasomwa urubanza bose barabadamu ariko iby'amazina ntabwo byemewe nta nubwo tubyemerewe kubivuga icyangombwa n'urukiko rw'ibanze rwa Gasabo icyaha akekwaho kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya ubushinjacyaha bwaregeye urukiko rw'ibanze rwa Gasabo Harerimana alias Yongwe aho yizezaga abantu akabizeza ibyiza akabizeza ibibi akababwira ibibi aho kubabwira ibyiza ubushinjacyaha bwasabiye alias Yongwe igifungo cy'imyaka 3 ndetse n'ihazabu ya miliyoni 5 ndetse akazishyura nabo yambuye bose
bavugwa muri uru rubanza. Muri video zagaragaye kuri Yago TV show ndetse no kuri Baraka TV. Kuri Baraka TV yagaragaje yuko yasengeye abadamu 17 baza kubyara abana bose 17. Abo badamu bise abana babo ba Yongwe. Izina Yongwe bisobanuye idigiri mini digiri, kwizera ni nonaha, gutanga ituro ni nonaha. Gutaha ni nonaha. Aho yagutaha ni nonaha nyine ni gahunda ni tekinike. Urumva gahunda ni tekinike byabaye. Hanyuma kuri Yago TV show aho yagaragarije Yago TV show ko yambaye isaha ari ikibanza, abana biga mu kibanza, umudamu we abayeho mu kibanza, imodoka agenda ari ikibanza, Yongwe TV ari ibibanza, ibyo byose ko ari amaturo ari nonaha. Ndetse hagaragajwe video yagaragaye aho yabwirizaga mu rusengero rwitwa Foursquare mu murenge wa Kimironko mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali kwa Bishop Dr Masengo Fideli, aho yabwiraga abantu ngo zanituro ubone umugabo, zanituro ubone umugore, zanituro ubone visa, zanituro ubone perime, zanituro ujye hanze, zanituro icyo ushaka cyose ukibone. Muri izo video zagaragaye yavuze ko ikibanza yaguze miliyoni yagihawe n'umudamu yari yasengeye. Urukiko rushingiye ku ngingo y'110 rurasanga Yongwe yarivuguruje kuba yemera icyaha kuko nta gahato yashyizweho cyangwa ngo akorerwe ikintu icyo ari cyo cyose cyari gutuma yemera icyaha. Umwunganizi we mu by'amategeko Maître Sadi yagaragaje ko Yongwe nta cyaha yakoze kuko abapasiteri bose basaba amaturo ndetse hari n'abakora ibiruta ibyo Yongwe yakoze mu nsengero zabo. Maître Albertina wunganiraga Yongwe yari afite abametere 2 cyangwa abunganizi 2, nawe yavuze yuko urukiko asanga ingingo ya 49 itegeko rya 49 ndetse n'irya 50 mu manza shinja byaha buri muntu wese watanze ikirego arega Yongwe mu bugenzacyaha ndetse n'ubushinjacyaha aho byageze mu rukiko ko buri muntu wese ku rukiko rutashingira kuri ibyo birego, ahubwo uwo yambuye wese akumva yaragizweho n'ingaruka z'ubwambuzi ko yatanga ikirego cye ku giti cye akarega Harerimana Joseph Yongwe, bityo ko urukiko ku bwambuzi bushingiye ku masezerano yaba yaragiranye na buri muntu wese, kuko uwagiranye amasezerano n'undi bitavuze ko yamurega mu rubanza nshinjabyaha. Wabyumvise? Aho turi kugendana. Hanyuma urukiko rusuzumye rumaze kumva ubushinjacyaha, icyifuzo cy'ubushinjacyaha ndetse na Harerimana Joseph alias Yongwe aho yavuze ko yicuza ndetse yemera ibyaha, ko aramutse agiriwe amahirwe urukiko rukamusubikira ibyaha ibihano yakatirwa, ko yakigisha inyigisho zitandukanye nizo yigishije, ndetse hari n'abapasitoro bamwe yagira inama mu nyigisho ze bakareka gukora ibyaha nk'ibyo yaba yarakoze. Niko byavuze. Oya niyo nzima se wowe bwira babandi bagenda bazana imbago, babandi bazana imbago baziguze, babandi bazana utugari batuguze, babandi bazana amazi ngaya amazi arimo gukiza abantu, ari tekinike systeme zabo bazanye z'ubwesikoro. Hanyuma twagiye Apotre Yongwe yagaragaje ko Maître Sadi yagaragaje ingingo ya 49 ndetse n'iya 50 ko yazasubikirwa, ko Yongwe yasubikirwa ibihano. Urukiko rusanga ingingo y'174 umuntu wese wihesha ikintu cy'undi ahanishwa igihano guhera kuri miliyoni 5 zijya mu isanduku ya leta n'igifungo cy'imyaka 3. Urukiko rushingiye kuri izi ngingo zose zavuzwe kuva ku mezi 6 kugeza ku gihano cy'imyaka 3, rurasanga akwiye guhanishwa igifungo cy'umwaka umwe n'ihazabu y'ibihumbi 250 Sorry, rero nanditse nabi kubera ko gahunda urumva ntabwo mashini yagendaga ibyishimo nyine byari byamaze kumanuka. Hanyuma rero katwinjire mu busese mu bucukumbuzi bwacu. Reka tubedere kuri Fraterne gatoya. Jewe rero reka baze mbabwire. Ubwo haburanishwaga ejo bundi nagerageje kwishakira ubushakashatsi. Ngerageza kuvugana na Fraterne ari uyu nguyu waturutse mu karere ka Ngororero.
aho yavugaga ko yabanje guha ibihumbi 500 Harerimana Joseph Yongwe kugira ngo amufashe kubijyanye no kumukorera indirimbo, nyuma yaho ngaza kumwongera ibihumbi 200. Ibyo byose byari biri mu nyandiko z'amasezerano. Noneho ndetse ngo babashije no kugira muri radio Umucyo aho Yongwe yari yatanze amafaranga kugira ngo babashe gukora indirimbo za Fraterne. Fraterne dore ngo siko witwa rata Fraterne. Icyatumye ngaraga Yongwe uko twavuganye dore nguyu ntabwo ndimo ndavugira udahari arahibereye no kutubwira mukanya aratubwira mukanya aragira ati jewe cyambabaje nka Fraterne nuko nashakaga Apotre Yongwe akambwira ngo nzaze ejo naza simubone akanyohereza ahantu ntazi ngo nijyane cyangwa ndebe umuntu runaka, ibyo nkasanga byari byabaye ubwesikoro. Ndamubaza none se Fraterne kwa Apotre Yongwe aburana mu rukiko rw'ibanze rwa Gasabo bwa mbere ifunga n'ifungurwa yasabye ikigo cya Yongwe TV n'abakozi ba Yongwe TV bari mu rukiko ko bashobora kuba bakwishyura bakagusubiza amafaranga ye. Warayabonye ntiwayabonye? Yasubije ko atayabonye ko nta n'umuntu wese wamuhamagaye ngamuvugisha. Hanyuma ndamubaza nti icyifuzo cyawe niki? Ati icyifuzo cyanjye ni ugusubizwa utwanjye hanyuma nkerekeza ahandi. Arambwira ati rero ibize nabi uyimifu. Sikwambwiye ati uko byagenda kose icyo nshaka ni amafaranga yanjye, ntabwo nifuza ko umuvandimwe afungwa. Saho byarangiriye nakubise n'iburasirazuba mu karere ka Rwamagana mpasanga umudogiteri witwa Safari waregaga Apotre Yongwe kubijyanye n'imodoka y'inganda yamugurishije yatanze miliyoni 2 hasigaye 500. Ndamubaza nti Apotre Yongwe yagaragaje ko mwagiranye yagiye guha amafaranga anyuze kuri mobile money ya Harerimana Joseph. Ayo mafaranga koko waba warayabonye cyangwa ntiwayabonye? Ati yagiye atuma buke atatwaye amayi ntabwo yanyishyuye, atabwo n'utwamaga kugira ngo imodoka yanjye ni mwigaraje. Ndamuganda uvaro nkubwire upfa kuba wemeye ko yaguhaye, none uyu munsi urifuza ko Yongwe afungwa cyangwa atahe? Atewe ati Imana imaze kumwumvisha nashaka atahe. Bivuze iki rero? Bivuze ngo Uwiteka abanye na Yongwe uyu munsi. Ubu rero ahubwo tubaze Fraterne yakiriye ate icyifuzo yajambaye n'agakoti Fraterne uyu munsi wa none duhagaranye kuri izi kamera zitandukanye. Icyifuzo cy'urukiko, umwanzuro w'urukiko, urukiko ruvuze yuko icyifuzo cy'ubushinjacyaha gifite ishingiro. Urumva ari mwebwe mwareze mugahagararirwa n'ubushinjacyaha, urukiko ruvuze ko ibyifuzo byanyu bifite ishingiro. Ariko noneho impamvu ibyifuzo byanyu bifite ishingiro nuko Yongwe ahanishijwe igihano cy'umwaka umwe usubitse. Uzi gusubikwa icyo ari cyo? Yemerewe kurenga tekinike, ntiyakambuka Uganda, ntiyajya Burundi, ntiyajya Tanzania, nta hantu yemerewe kujya kubera yuko muri gahunda icyo bita ubugenzacyaha hari icyemezo. Uyu munsi wa none mbese hari ibintu bitameze neza, bamurekuye ngo ajye hanze yitware neza, ibintu bigende neza. Hanyuma urukiko ruvuze ko utishimiye imikirize y'urukiko yaregera urukiko. Witeguye kuregera urukiko? Oya, mbere na mbere ntabwo amaze ngo witeguye kuregera, ahubwo umwanzuro wowe wakiriye gute? Yes, ashimwe ahubwo. Amen. Ndashimye cyane, biranshimishije kuba gose afunga. Haleluya. Kuba ngo wowe wamuregaga ushaka icyo ugamije iki? Naramureze none nafungurwa n'ubundi azanyishyure. Sibaduhaye ukwezi uko kwezi ubwo azaza tuzabyumvikanaho nacyo. Mu yandi magambo naki akimara kugera hanze atakwishyura. Oya, nagera hanze turavugana, ntabwo abagabo turananirana. Ahari abagabo ntibashobora bwa mbere se ntimwari abagabo. Atakwishyurira juri. Oya, icyemezo ndagifata nyuma maze kumva ijambo rye. Ijambo rye negereje we icyo azambwira akimara kugera hanze. Yego burasa we ntabwo wazabura ikintu ambwira. Bwana Fraterne dufitanye ikibazo azaza abura ikintu ambwira. Bwana Fraterne mwagiranye amasezerano yuko agukorera indirimbo. Washingiye kuki ujya kurega Harerimana Joseph Yongwe muri RIB kandi mwari mufitanye amasezerano kwiki cyaha kitari penali? Nashingiye kuki? Nashingiye ko amasezerano atayubahirije. Yari yanditse cyangwa ni mu magambo gusa? Yari yanditse. Umwavoka we witwa Albertine urubanza ruburanishwe ejo mundi ntabwo wari uhari. Yaravuze ngo hari ingingo yadusomeye iyo mu itegeko ry'imiburanishirize y'imanza. Yavuze yuko iyo ngingo ivuga yuko abantu babiri bagiranye amasezerano umuntu akabura ubwishyu bwo kwishyura ko
umuntu adashobora gufungirwa kuko yabuze ubwishyu kubera iki wowe wagiye kumuregera ribu hari habaye iki niki cyatumye mbese wagira ngo ribi mugushyikirize ko wamushatse wari wamubuze byari byagenze bite ubwo nyine nabura ubwishyu nanjye nzamwihorera negereje ko azabubura Pastor Kro kankubazeho nawe sasa no kuvuga ngo uri mu bantu Yongwe afungwa washizwe mu majwi cyane ko amufungishije nawe urabyibuka n'abari hano bose barabyibuka oya ikaze iremewe abantu bose barabyibuka ko ikaze TV iremewe abantu bose barebe ku ikaze TV urumva abantu barabyibuka ko washinjwe kuba nawe uri mu bantu bafungishije mu icyo gihe nubwo mu rukiko bitigeze bivugwaho yego ntabwo Pastor Claude waba ufite bwo kuba Yongwe agiye kurekurwa agiye kuza hanze kashobora kuza bena yarakurakariye hakaba haza bifu hagati yawe nawe ukomeye nk'ihari ku bandi bagenzi bawe muri minsi ahubwo reka nkubwire uribuka ijambo nakubwiye ejo bundi wambwira ibyo wabwiye simbiye oya turi hano ku rukiko nakubwiye ngo iki narakubwiye ngo aba bavoka babiri Yongwe azanye mu mizi iyo abazana mbere hose aribo batangiye urubanza Yongwe ntaba yarageze imageragere siko nakubwiye hanyuma ikindi abantu bavuze se ko Claude yareze Yongwe ko Claude yafungishije Yongwe yagize gute hari izina ryanjye bigeze bumvamo cyangwa zahavuzwemo umugore witwa ngo Niyonzima Deborah wo muri Canada cyangwa bumvise Niyonzima Deborah bari bagirwa bihinduka Niyonzima Claude so rero mu yandi magambo Claude nkunda Apotre Yongwe nejo mundi warabibonye yaravuze atari ko abashumba batansura atusurize madamu siko yavuze ejo bundi rero urabyibuka ko twagombaga kujya no kumusura ku wa gatandatu hanyuma duhura n'ikibazo cyo kujya gutabara ahantu twarabivuganye nge nawe ndetse na Zaburishya twari twabivuganye Brazil kubwiyo mpamvu rero icyo twavuga twishimiye kuza kwa Yongwe ahubwo ikindi saba abantu bose bemera ijambo ryitwaga ayidigiri mini digi ibihumbi 750 by'ihazabu mu isanduku ya leta ntabwo ari amafaranga menshi kuko abakunda Yongwe ni benshi ntabwo ari bakeya ikindi kinshimishije system yakunze oya tumye iyo zirenze se wapi nibiko urumva oya ndimba twamuzanye sanga hese birashoboka urumva icyo twavuga no muri aka kanya icyo twavuga no muri aka kanya twishimiye imikirize y'urubanza nishimiye imikirize y'urubanza ubutabera bw'u Rwanda ni nta makemwa buri muntu wese yizere ubutabera bw'u Rwanda urukiko rw'ibanze rwa Gasabo Uwiteka aruhumugisha aruhezagire kandi itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda aho riho umunyarwanda wese ubutabera u Rwanda ni rwubahwe murakoze cyane nuko reka tugende oya twerekeje Madrid imageragere murakoze cyane